Umwami wacu. Hanyuma pasiteri. Bashyigikiye ishabiri itajujuma bamushigisha babyababikesha mbona ujugumiruza hejuru kutashyiretse nk'injembe ijabagirije. Kandi abahangaga nagira ngo ahangaga abahanga gutaka gutanaga gutera izo ntambwe bazivanze n'intege zawe agutera umuti ufite umutanga ugatumye ese igititira ndagutoye remera hagati y'imitoto umutima wanjye utagenda guturuka Ruva butagwe nta butabuza kurakata umukino uruhanga mpinga nyamuhuga abayibonye bose bayihongera imiguma guma. Barayibonye bati ishyamba ryahiye ryahiye baragenda baragarukiye bahinga bararembye mwaba. Iguma. Utizi wacu ziri masabine rukinga imanzi rusisira biriya rubangurira ntikambo n'imfizi yo kurugo. Guma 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 guma. Irangamirwa na rubanda mu ruhango rwa nyamuhunga mbaye itwe n'urwa mukombe ya rusisi. Ishe. Utinabana gucenguruka abana buri hano hose. Nibakumera amashyi n'impundu ndabona uramutahira uzi kurwanya inka zawe kugira ngo dutegere igitaramo tuziranye budeba. Ubu nitwa Rwema rwemeza abagore nk'abanyamurakagura rugugura mu rugamba rw'abagabo nahabaye ingenzi. Inka yandi isatu isimbura urukerezo abakobwa basiganira gusiga ntimama rukuta rwamiranye na bene baragutenda kumutorera umugore mwiza waho umugabo nimwongere mubampera amashyi n'impundu barabagira umwuka abyara. Guma guma. Ewe nanjye ntabwo nabura kwivuga. Dondo uruhanga ruharaza ubwiza n'uruhanga rugiye nshaka zijya arasa ntibagezeyo. Abasizi baransize Imana iransiga. Burya umwana ndambara nkaberwa ugacwawe. Bageni bahire. Nibaguha amashyi n'impundu. Mana njye nanezerewe. Ibyishimo bizahore mu rugo iwanyu. Icyaga rwoma rwoma agira mu manga inanga yanjye niyishimbi cyashya nikuya kuye inkuye. Icyo nkubwira ni ikibariro kibarira imbiri yanjye ibiri gitari ibaraga nkazamuka imisozi nkamanuka imirongo uko nyibarira. Ikandi kaburuhembure. Inyana yanjye ni muri rwazuba uko yishyize ku zuba irwara ikibagarira kitera ikirengero ku kibe. Urwangano kari mu wose ugatutubikana. Inka yanjye yanze kunishiriza mu bihura irihunyira biyihungiriza hejuru. Ikizarishiriza mu rongo n'ubu ifumbire ngatubura umukamo. Imbyeyi zanjye zirakuka ntizikukuhira zigahura zika mu myugariro. Amarembo bakayugurura azihita zibyagira mu gikari abo mu rukari bakajishura ibisabo n'ibyansi bigasaga mu mata tukinywera. Baninyamibwa n'indatirwa abahizi n'imfizi. Imbyeyi nziza ntukarara umutavu mbe mushumba mwiza ntukarara umuhondo. Nayiragiye mu gacyame cya murihondo nyiragira mu gahinga irahimbarwa. Impura n'abakobwa beza barayireba cyane barahimbarwa. Ndetse bakobwa mbese muraho bati inka yiwawe twayibonye natwe twifuza kurongorwa. Narababwiye ntimugende musenge musabe Imana ejo namwe izabagabira abageni. Dore iwacu nawe wikosha kirazo. Erega kandi inka z'iwacu zirakoga bitorito bitodo ingare z'ingangare bamwe bacunda bacanye imigora wazima ikajya kwenyegeza uramenye. Dore kandi inka z'iwacu zirasore banyiramaho bamwe bashora mbere bakajya kuruhuka nyuma kandi bitari bikwiye wanjye uranyumvire mwizanga batonga n'abatutira ngo ni bene kanyarwanda. Erega kandi inka z'iwacu uranyumve mukobwa we. Nge yisagenda yagera ngatangira kuyombya nikuramo mama ngororendo warugira iracunda amata amahembe igabirwa garyi ya bugendo bwa bureke irashira n'inka ya mungeri inka ya nyiri n'amazi karabe nanjye imibiryo ndimwe n'amazi nkarabe iyo ni inka ya mungeri inka yanjye yamanutse imburabutu ibiti n'amabuye. Ibuka cya gihe uruhinja ese wabyibutse? Komeza reba nawe uri umwangavu komeza uwo ni mama gusa n'umusaza komeza ubaye umukobwa inkumi utagiye gutekereza ko uwo musore ntabwo wari umuzi arakubwira ati tuzabana nawe ati nta kibazo uratekereza ati nzasiga data na mama bandeze kuva bandwize barandera none ngeze mu zabukuru none uramusize ubwo urumva nta soni. Reba nawe musaza wawe mwakinye mabiki agatambaro k'umwana kari hehe muri batoya none dore mugeze mu reba aho ugeze ugize gutya arakuzanye mu maboko nawe yabuze ati mbese ndamurekura gute. Murakoze cyane rero bataramye utaramanye kuba tuvuga twambaye ingofero kandi harimo abakuru ntimugire ngo kubasuzugura ahubwo iyi ni isinde bamabuje n'abadatabuje bampaye kugira ngo nyitwikira mu gihe ngiye mu rwuri ariko sinatinya kuvuga ijambo rikomeye imbere ya Jean Baptiste nambaye ingofero. Umusaza Baptiste arica aritara bayitekerezaho abitekereza ababyeyi bari mu mihigo 2021 ababyeyi baramubwira ati mwana wacu Batista kikucyuze mwana w'abakobwa benshi ariko bose ntago ari umutima rugira ngo ari umutima uzatubwira. Nuko ahereye mu majyepfo akubita mu majyaruguru iburasirazuba yarahagenze agera iburengerazuba dore ko ariho yavutse. Umujyi wa Kigali yawutemberemo dore ko nakuriye karisha bwenge ariko ntiyabona umutima ukunda. Yaje kugaruka hano muri Nyamuhunga akubita n'umwari w'umukobwa utagira ukwasa amusuhuza buhoro yitonze amubajije uko yitwa ati nitwa Oliva mu mama siri muri mwuka byanjye. Amasirimudu. Bishyira kera amaze Jean Baptiste ati mwana nakunze Oliva ati ndabona Imana yaraduhuje dore ababyeyi barabishima ati mva n'abaturanyi ntibabirwanya ati si impamvu tutabibona vuba. Tuzibanira nk'abamarayika turi gukina nk'ababyara ati ariko nitugira umugisha wo kubyara ati nitugira umugisha wo kubyara Jean Baptiste nzamubyara Oliva nawe umutwite ati none rero mbonye utwenze rubavu rwanjye rukagenda mbwire abuzukuru n'abuzukuruza ko tugiye kubana mwongere baguhe amashimwe n'uwo kabyara. Izihirwe Mwizihirwe mwizihirwe mugubwe neza urugo rubabere ruhire urugo rudasigane rugira amahoro muzabyare muheke mubyare w'umunakobwa sijya utanga umugisha ariko byibuze ijambo rimwe gusa rigeze ku Mana rishyira kubaha umugisha w'iteka ryose. Reka mbabwire na wa musore wanyu ni yari ari kumbwira ngo iyo ugeze iwabo urihangana ugaca bugufi sinje guca akabogi kuko ni iwanyu ni mumugire ijambo ni iryanyu ariko mubyeyi nagiye mu myoma y'iwanyu sinonona ishyitsa y'amashyo bari bampaye kunyabazanire gusa sinkuyemo ingofero yo kubasuzugura cyangwa se ngo ndabubashye ko muri ababyeyi muri n'iwanyu ahubwo nkuyemo ingofero kugira ngo murebe uruhanga rwanjye ruharaze ubwiza n'ubuhanga nari nsanganywe mugumye kurunogereza dusubire mu rugo mvuga nti nageze kwa wa mubyeyi ngezeyo rwa ruhanga rongera runogereza ababyeyi none ababyeyi nciye bugufi kugira ngo uruhanga ruharaze ubwiza n'ubuhanga mu runogereze ni mu rusigi. Umushumba mwiza rero uzajya uragira neza uzirinde kuragira ku muvuvuriro w'umunwa. Amashyi n'impundu. Murakoze kumpa ariko aya mata mumpaye ni umuhondo kandi umuhondo muzi ko abana bari munsi y'imyaka 12 nibo bawufataho. Njyewe rero imyaka mfite ntabwo inyemera kuza gufata uyu muhondo muzi ko ndinyeje imyaka 12. Mumfashije murakoze cyane ariko munashoboye mwampa wa mukobwa wa mutwazi akantwaza kuko uza kunsaba ugira icyo nguha n'umukobwa. None se ko mubona imbaraga ngaho ni mumeshyire mu kwaha Murakoze cyane babyeyi banjye muze tugende nanjye ndabageze iwacu muzi ko hari amashyo menshi ntabwo ya mashyo twaziye ntabwo ariko dufite yonyine ni ukuvuga ngo amashyo dufite menshi kuko wabonye ko izo twaziye zirakingiye kandi nazo zinasanze zikingiye ntuzateshuke ku nshingano. Mukomeze munyure hano mukomeze muze hano ni njyewe ubayobora riga hano. Mubyeyi aho mwantumye nagezeyo bamfata neza bamfashe neza bampa amata ikivuguto yaravuze ntabwo ari umujago ntabwo bajya bajaka none narinje kugira ngo murebe muri rwa rweso munsige kuri ya mavuta cya kimuri kiba mu rweso narizanye n'umutahira w'iwabo yaje gushima ngo ya mashyo twari twajyanye nawe ni umuntu mukuru arivugira ariko njyewe mbaje kwivugira kugira ngo mubanze mukore muri rwa ruhanga mwongere murebe uruhanga rwanjye ni rwiza murabizi namwe ngaho ni munsige mwongere munsige. Murakoze mubyeyi. Amenye ko aya ni amata murabizi mwebwe akira nawe mutahira nawe sanga umubyeyi wacu ni umubyeyi mwiza mubyeyi wanjye data wabyaye umugabo rugangazi nyakuberwa n'inkindi nagutaramirwa n'abakwe ndetse n'abakazana nyakugira ibyo utanga n'ibyo utunga rero ibyiza byose birakabi wawe n'abanza bakumira amashyi n'impundu. Ya mashyo rero yaje atugana na yakiye nashize mu rwuri ariko urakora muri ruhanga rwanyiriza uraguhunga dore nanze guhunga iwacu waburaye none umunsi mateka sibwo nahunga umugisha wakiriye kubera ko umugisha wo kuri we nawe na Padiri Mathias ubwambira ngo simba hinga itabi ryishimo ruheremuza kujya Nyanza kora mu ruhanga rwanjye mubyeyi wanjye nk'umugisha wa kibyeyi amaze ume ku mata ujya abatahira bawe iyo bavuye mu rwuri. Nyakubahwa umpaye inshyushyu, urampe n'ububanji ndetse umene ikivuguto kugira ngo urwuri rwacu rutazasinzira cyangwa se rugasigaramo ivumvuri biduhira. Umpaye umubanji mpishyushyu umene ikivuguto umubyeyi wanjye, kandi mwambwiye ko nizangera kwa data nzajya nisanzura. Niyo mpamvu muntumira mu gitaramo kugira ngo urwuri rwacu rutazasinzira cyangwa se rugasigaramo ivumvuri biduhira. Mubyeyi wanjye mbaye inshyushyu, umpaye umubanji, urampe n'ikivuguto, urampe n'ikivuguto. Nyuma ya rusanganiza amareza mbara marambariza inka inditamu kitaye kwicuranga insirika bwaki ikagira amabere ane. Mubyeyi wanjye ndi kubona atatu rero mubyeyi wanjye, kandi ziwacu zigira amabere ane zikamukanwa donyi donyi. Mumpe n'irya kane mubyeyi wanjye kugira ngo ururimi rwacu rutazasinzira cyangwa se rugasigaramo ivumvuri biduhira. Urampe n'irya kane, iwacu zigira amabere ane, ndi kubona atatu mubyeyi wanjye. Urakoze cyane rero. Reka mpamagarira Mutemba-shishi baze bantwaze amata, kubera ko ibitugu byanjye kubera gutwara imitavu y'inka nawe baje gutwara izi ntango. Hamagara abiwanyu kuko nawe iwanyu banyimye abiwanyu. Nibaze Mutemba-shishi bantwaze amata rwose bangereze mu rwuri aho abana basigaye yibiriye inyana. Ubwo buri wese ni ukwirwariza. Yewe umwerera w'inka we barasekeje rwose. Umwerera w'inka we aye umwerera nibaguha gitare aye umwerera tuzabataramire aye umwerera. Umwerera w'inka we aye umwerera. Umwerera w'inka we aye umwerera. Iwacu zirakamwa aye umwerera aye akamwimbyeisha aye umwerera. Yewe umwerera w'inka we umwerera w'inka we erera. Ndumva rero ibintu ari byiza, ahubwo n'ejo nzongera mbatume n'itiba muri kumwe. Ariko ngira ngo nibutse intumwa ya Petero, kubera ko nayishimye kandi nawe yashimye umugeni ntiyariye gutanga iminani yose yamugaye. Ntabwo nkubutse inkoni n'inkuyo bingezeho, kandi Mane ni yagituba umunsi w'abanyamakuru ibisanzwe pe igitomo nyirabo ayijya yose. Kugira nti niwumva uzashakira umugeni wawe nzamuguhekera, ariko utazagira mu undi. Ndabizi nshobora no kuza kubyibagirwa kubera kwishima, ariko umutobe bazagaruka ndawugushakira ubwire. Ndi umukirisitu ariko ndashyiramo uwo mutobe nyine urawufite uruba kugira ngo uzagaruke vuba, kuko utinze mu nzira amakoni ab'i Rusizi ni benshi bazagukakirirayo. Ndabizi uturanye n'aho ureba ahandi twahoze turwaye. Ntacyo mwese mubikore mutabikora ko mushaka cyangwa nuko okay mawe muhe Teguye ko ejo mwazamumpekera ku isaha ya saa 5, ariko umutobe w'ikizeneko ndawufite aka kanya ngiye kukugezaho. Inkuyu nazo reka mbaze umutahira wanjye. Mubyeyi mwantumye ngeze mu rwuri asanga hari umutahira wabo, itamuhereza inkoni n'inkoni, itamubwira ko amashyo y'iwacu ntabwo tuyahata inkoni, tuyahata inkuyu. Ikintu cyansekeje naje gutya mperekeje, tugeze hano iwacu Asanga ibyo twari dufite arahimbarwa pe. Biza kurangira afashe ya nkuyo ninamuhaye igomba gucungana na ya mashyo yabo, ayisiga hano. None nimujya ndabeshya, dore ngiye icyo bikora kuko ntabwo nyasuzugura, reka n'ubundi ntebuke nyine nyibashyire. Murakoze. Inkoni yo yayijyanye. Inkoni Muri icyo ufite mu ntoki ni iki? Iyi ni indirimbo irongoye iz'iwacu, nuko gusa njye nayitwaje kugira ngo ntaza kugira mu myoma ngasanga wenda zabashije guteshuka zikajya kona. Uripfunika umutahira wanjye arayifite inkoni, ariko kubera ko warangaye bakayigutwara nari kuguhemba ikintu. None taha vuba, nigera mu nzira nkagwa mu nzira kandi bari bantumye mu murimo wanyu. Ntabwo hapfa. Murakoze, ntabwo nasubira ababyeyi. Ugende buhoro, uragenda ubyina se. Ikirema ni ikiri mu nda, nshobora kugerayo ngahita mpirima. Murakoze babyeyi. Ngayundi.